Ese ubu mpita nkutera inda? Oya, ntabwo uyintera, ahubwo wamaze kuyitera. Maze kuyitera? Wa munsi duherukana nagiye kureba nsanga ndatwite. Nakare. Kandi urabizi, icyo twakoze ntabwo cyaba cyaravuyemo ubusa. Akanya siko nta n'igice cy'umunota cyashize. Loveness, oh Loveness, turagukunda. None Wa muntu rero nakubwiraga ngo ubirimo, none umva yarankatiye, umva narategereje narahebye. Niba afite gahunda, niba nta gahunda afite, nabwo ni Ubundi ukunsengera. Nkamubaze ngabi. Mbaza. Wenda data, niba warananze kudutumira uvuga uti banze ureke umusatsi wanjye ukure nzabone uko njya muri salon nkasokoza, uyu wawe wuhora iki? Wagiye nibura nawe uwukora. Uyu nguyu wo utegereje nyirawo, uwo muhungu naza bizaba byakemutse. Wakintuwe, nutiyitaho azagukatira. Ntabwo ariyo mpamvu, nta ikibazo si uko ntiyitaho, nta gahunda afite. Mva ibintu bye byose ninzajye nzaza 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 nzaza, ni uko nguko bihora. Ewe, ndabona aho bigeze amahembe agiye kumerera amahembe iwanyu. Oya, nawe se noneho None? Nawe uravuga amahembe nkumva noneho misazane iminkanya. Ye. Ubwo urabona noneho nashaje ku buryo n'amahembe agiye kuza. Sha, uracyari muto ariko urutwa nanjye ushaje. Reba gusa hano ni inzuki zakuriye, byakugendekeye ute? Sha, ubu nyine ni kwa kundi umuntu nyine aba yarihebye, avuga ati n'ubundi bahora bamubenga bamubenga, noneho no kwiyumva no kwitaho byararanze. Cyangwa yarakuriye sha, gutera akantu ka kantu. Oya, oya we, oya we, noneho yivuga ibyo akantu. Ubwo se urumva njyewe nari kumwemerera andya ataraza no kunsaba? Reka reka, ntabwo ikosa Mariyana, ntabwo nabyemera. Ariko ngabire. Nihaga nyine wasanga nayo mpamvu ambenga. Mama. Kuko binsaba nkanabyanga, wasanga ari nayo mpamvu ambengaho amaza mu nzagiye nzaza gusaba, wasanga ari nacyo duha. Gerayo Loveness, ntabwo ubizi. Inama se wangira ni nk'iyi. Nureba nabi, urumva, nureba nabi nyine ubwo nzawukora agapapu. None se ko nkeneye kwivira mu nzira ari njyewe? Kabura aho uradamaraye ntacyo Ntabwo wakora. wabikora nanjye hasi hejuru kumva agomba kungira umugore. Ngiye gushaka amafaranga niyiteho, buri kimwe cyose ngikore, nimara kugikora nanjye atangiza umugore ntibyare. Aha. Loveness ntanakundema n'agatima basi ngo umbwire ngo uracyarimo, ni ukumbwira ngo iminkanyari, ngo ibiheri. Yewe, uri icyuki. Ubwo Ni si ukuri ubwo ngubwo kw'Imana nicyo pe. ubumariye. Niko chéri wanjye, uri icyuki pe. Ntago nakubeshya, uri icyuki bidasanzwe. Azanyemera? Ah, azakwemera, ariko si urwo ruheri rwo wamenya se ahubwo impamvu iri gutuma anatinda ari iyi? Si ibiheri koko. Oh, none se basi ngira umuti uzabituma bigenda, basi ngaragare neza mu maso. Sha, twumvise. Wasanga ari nayo mpamvu nukura nambenga Loveness. Ariko wabonye ukuntu wa mushuti wacu nimubona ukuntu asa? Nimuhigo sha. Nimubona kurenzeho. Nimubona noneho nawe birimo kumunjyana. Ntabwo nimubona yamujyana. Yewe ngabe, nari ndi kwitambukira rero, ndavuga naye kugenda ntagusuhuje ngo nkubaze iby'ubwo bukwe bwawe, ariko nureba nabi. Ni ugukomeza ndindagirira ahangaha yewe. Eee, ngaho komeza ye. Kubabona. Komeza uyanike yewe, urabeho. Sawa. Yewe, ni ibya Yezu na nyina, ni ubumusengera. Kandi kukugira n'umugisha, sinzi niba nzakureka. Oya, njye sinzakureka, sinzi icyadutandukanya. Umvanze waje. Ntabwo bimeze neza, njye ibintu wambwiye kubyakira byananiye. Ndumva uri kuririmbishwa indirimbo z'agahinda. Ni ibiki urumva kariya kantu nagusabye ari akantu, ari ikintu gikomeye ku buryo wakomeza ibintu gusa? Ese kuki se muvandi, kuki uri kumva ko ari ibintu byoroshye ko? Ahubwo se n'iki gikomeye kirimo? Yesu. Nta kintu wambwiye ko nta kintu utakorera. Se rero nkusabye ni akantu toto. Kurekura jire ntabwo ari ibintu bikaze, si ubu tuzapfa umuntu pe. Ahubwo sinzi impamvu kiri hano. Hariya ngo urashaka ko njya hehe? Tega urugendo. Ese ngiye he? Uhashake amafaranga nakwemereye yakugeza n'i Burayi. Ese ababyeyi nibakumbaza uzababwira ko nagiye? Ababyeyi bike? Erega ababyeyi bawe nanjye Nzabasobanurira ko wabuze. Warekuye, wambabariye kuko umubwira bazi. Reka musabe n'ubundi bushyashya, mbabarira ukabyara. Uragira ngo nsare, uragira yirukanke ku musozi kugira ngo wemere yuko nkunda ji. Ndamukunda, nta n'ikintu na kimwe ntakora kugira ngo ashire mu banjye, icyo ntakora. Agakunzi ababiri karabatanya. Reka njye nawe dutandukane, nta kibazo. Oya, ntitubyite gutandukana, cyane ko ari na favor waba unkorera. Rero ntabwo ngiye mbyumva ko twatandukana n'umusore, ariko nyine marira. Reka ni nanjye mutoya, nubwo zanangira ko nanasize nimero ye. Wowe wisibira nimero ya Jire, wisibira nimero ya Jire. Sheri. Tegura ugende. Amafaranga yamaze kugera kuri konti. Uko bimeze? Akira. Cunguza uburyo umwete. Muvande, ntuzicuze. Warekuye. Ndagiye, ariko ntuzicuze. Nzakora iki kugira ngo ubone ko ngukunda? Ariko si koko urankunda? Ntabwo ubibona. Komanda. Nakagukunze, ariko ikibazo mfite umukunzi. Ntabwo ari uko uri mubi pe, uri mwiza rwose biragaragara, ariko ikibazo mfite umukunzi. Uwo mukunzi ni Jire wankunze ko Jire nta Biragoye. kintu ntagukorera. Biragoye ni ukuri, nanjye ntabwo ari uko nkwanze, ariko namaze kubona umukunzi pe. Oya se nakuguze uko washobora no kunca aha ngaha akambona. Oya, uretse. Jire, wajya ureka gufunga umutwe. Ntabwo ari ugufunga umutwe, ni ukuri. Erega nawe ndabona ntacyo utwaye, sibyo? Mbese ni iyihe mpamvu utankunda? Kandi ndi kuyigusobanurira. Please, Jire wankunze, wambabariye. Kuba naramenyanye nawe mbere nyine, oya. Wambabariye ukankunda. Ni ukuri ntabwo byakunda pe. Ntabwo nahemukira umukunzi wanjye, ndamukunda cyane pe. Gusa yaba narahuye nawe mbere niwe mbona narakunze, ariko uriya ndamukunda cyane, namaze kumwishyiramo ubuzima bwanjye bwose. Ingenzi. Ikintu icyo ari cyo cyose nagikora, ariko ukaba uwanjye. Nta kintu ntakora ku bwawe, Jire. Jire, I love you too. Biragoye, ntabwo Jire, nabikora. please. Ni ukuri pe, nkibasha kuba mubona ntabwo nabikora, uriya ndamukunda cyane. Basi se numubura uzamu Oya, ntabwo na ese urumva nakwifuza kwihekura? Ntabwo nakwifuza ko namubura. Jire, ni iki nagukorera? Nta kintu na kimwe Ese ni iki wankorera. basi ntakwereka kugira ngo ubone ko ngukunda? Nta n'icyo ntabona rwose, byose ndabibona ibyo unyereka. Please, Ariko nyizera nawe, sibyo? Gute? Nyizera ku byo ndi kukubwira. Usaba akantu. Mbwire, ntacyo. Basi nawe. Ibyo ni ibintu bisanzwe. Ni byiza, urakoze, urakoze kuba unkunda, ariko nyine nagusobanurira ko nanjye mfite umukunzi, sibyo? Yahise ko amakuru yanjye ari mabi. Mabi gute se? Na telefone yawe yavuyeho n'ikibaho, byagenze gute, chérie? Oya, mbwira agahinda ka byagenze gute? Nzana nagufasha ariko. Telefone yanjye yavuyeho, barayinyaze. N'ukuntu twari twaguze telefone nziza, Barayishikuje barayijyana. Ndi wayitwaye se? Mbega mbega! Mbwira ukuntu byagenze. Ariko ubwo bayijyanye bavuga kuri muzima, ntacyo n'Imana nsenga rwose. Nzabikubwira ikindi gihe kitari iki. Ira uyu si wo mwana, kuko uko byagenze. Oya, wirira se, wave wirira ukimbona muri igisubizo cyabonetse, sibyo? Oya. Wirira ukimbona igisubizo cyabonetse. Kuba baratwaye telefone ntabwo ari amaboko baciye. Aho yavuye n'ubundi yakongera izongera ihave, sibyo? N'ubu ngubu aka kanya icyo kibazo turongera tugikemura, ariko noneho ni ukwishakira n'umurinzi rwose, sibyo? Ihorere mama. Ahubwo ewe, numvaga nananiwe wa muntu we. Nta kuntu se twakwicara ahantu tukuganira tutari ku muhanda? Ikibazo. Reka tujye aha ngaha, hano hafi hano. Chéri, ibi bintu nkoreye ubu nta ngaruka bizangiraho? Humura rwose, kandi none nongeyemo niteguye kuzirengera, sibyo? Reka ntabwo nanagutererana buriya. Gusa Imana ibifashemo. Sinambwiye ko mukunda cyane? Ibyo bintu nkoreye ntabwo mbumva bitahinduye umutima wanjye na none. Humura, urabona utakiri wese hari ikibazo ugize ngo nawe marire kongera gufunga ntaribe. Ahubwo aho nyine genda, nugera mumbwirire, leta gushyiraho amafaranga telefone bakabura, ubyibuke. Kuyayanyoherereza. Genda wowe wongere uhitemo nka yayindi, amafaranga ahita anyashyiraho. Murakoze. Nimero yanjye se ntuyibuka? Ndayizi. Nanjye ngiye gusigara hano mpatunganya. Rwose noneho intsinzi. Ako se narya bakansangara. Ni wowe se, chérie? Yambi, uraho neza? Ariko nsuhuza maze ncira ibicu. Oh, ni wowe di. Amakuru? Mwa. Wambaye ubusa. Ubusa se? Hari hashyushye kandi ibana wa muntu. Aha, sinabona uko mbigusobanurira. Ikirere kigira gutya kikivumbagatanya. Hari ikintu Kigashyuha. cyangenzaga nanjye kukubwira. Ibyo ari byo byose akaba ari byiza. Mbwira, ariko se unantunganyira aho se ntabwo uzi yuko Gufunga nabi. Mbese nyine. Nyine chéri. Karame. Tuvugana nkuzaniye inkuru nziza. Ishyushye. Ndabizi neza. Nshaka ibintu byo kwifatisha itanwika ya nyine. Ndabizi neza uri bugushimishe. Amara n'amafaranga. Ha. Nditeguye nanjye. Uzi ko ubu tuvugana ugiye kuba papa w'umwana? Eh? Uvuze? Ugiye kuba papa w'umwana. Eh, harakana agiye kubyara muri batisimu. Dukore ibirori. Umwana wawe. Amaraso mu maraso se? Yego. Ugiye kubyara umwana, kandi ntabwo sinshaka ko umwana wanjye azavuka na papa w'umwana. Aka kanya aka? Aka kanya. Ese ubu mpita nkutera inda? Oya, ntabwo uyintera, ahubwo wamaze kuyitera. Uze kuyitera. Wa munsi duherukana nagiye kureba nsanga ndatwite, kandi urabizi icyo twakoze ntabwo cyaba cyaravuyemo ubusa. Sha, akanya siko nta n'igice cy'umunota cyashize. Hanyuma umunota no gutera inda bihurira hehe? Ese ubu wowe. Uwo bwanaga wambwira ngo igiraho nigendere ngo vuba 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 vuba. Chéri, ndatwite kandi Iyande nshaka ko se? tubana n'iyawe we Jire. Iyanjye? Nshaka ko tubana byihuse, nta kindi kintu uri bukore, ni ukubana nanjye tugafatanya kurera Jewe umwana. Kuko ntabwo umwana wanjye utaratumye nanarangiza ngo naguteye, gusa nawe guteye gute?